Muntu ureba iyi videwo, nongeye kugushimira by'umwihariko, mbonera no kugusuhuza. Ese waramutse ute? Wiriwe ute? Uko waramutse kose, niba ugifite umwuka w'abazima uhumeka bigakunda, ndagira ngo uvuge ngo: "Mana gitare gikomeye, ndagushimye, ndaguhimbaje, kuko uri umukozi w'umuhanga, ukomeje kundinda Mwami, ukandindira n'umuryango wanjye. Izina ryawe icyubahiro iteka ryose, amen." Hanyuma rero ubu ngubu tugiye gucumburira hamwe ijambo ry'Imana. Niba ushya muri iyi channel, ndagushishikariza gukanda subscribe, like, share na comment, hanyuma dukomezanye umurongo ku wundi. Yes, ubu ngubu rero tugiye kuva ku ijambo rivuga ngo Nowa yinjira mu nguge, hanyuma umwuzure urimbura abantu. Ubushize duheruka tuvuga ku ijambo uko Imana yategetse Nowa kubaza inguge, hanyuma ubu ngubu tugiye kuvuga uko Nowa yinjiye mu nguge, hanyuma umwuzure urimbura ibisigaye inyuma y'inguge. Amen. Kurikira akantu kandi mushishikariza gukanda subscribe, like, share na comment. Murakoze. Maze Uwiteka abwira Nowa ati: "Injira mu nguge n'abo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe." Amen, amen, amen. Ngo mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira ujyanemo birindwi birindwi, kandi abe ari ibigabo n'ibigore. Kandi no mu nyamaswa zose zizira ujyanemo ebyiri ebyiri, ingabo n'ingore. Amen. Ndetse no mu nyoni n'ibisiga byo mu kirere ujyanemo birindwi birindwi, ibigabo ndetse n'ibigore, kugira ngo urubyaro rwabyo ruzororoke rube mu isi yose. Amen, amen, amen. Uti kuko iminsi 7 nishira nzashyanisha imvura mu isi, ndetse iminsi 40 ku manywa na nijoro, hanyuma nkarimbura ibifite ubugingo naremye byose, nuko nkabitsemba mu isi. Amen. Nuko Nowa amaze kubyumva akora byose uko Uwiteka Imana yabimutegetse. Amen, amen, amen. Ubwo umwuzure w'amazi wabaga ku isi, Nowa yari amaze imyaka 600 avutse. Amen. Nuko umwuzure uje, Nowa yinjirana muri iyo nguge abana be n'umugore we ndetse n'abakazana be, kugira ngo aticwa n'amazi y'umwuzure. Amen, amen, amen. Amaze kwinjiza umuryango we, yinjije no mu matungo. No mu nyamaswa zitazira, no mu nyamaswa zizira, no mu nyoni n'ibisiga, ndetse no mu bikururuka hasi byose. Amen, amen, amen. Muri ibyo byose Nowa yinjije, byinjiraga bisanga Nowa mu nguge. Ndetse kandi byabaga ari ikigabo n'ikigore nk'uko Uwiteka Imana yabimutegetse. Amen, amen, amen. Bimaze kwinjira mu iyo nguge maze hashize iminsi 7, amazi y'umwuzure asandara mu isi. Nuko mu mwaka wa 600 w'ubukuru bwa Nowa, mu kwezi kwa kabiri, ku munsi wako n'uwa 17, amasoko yose y'ikuzimu arazibuka, ndetse n'imigomoro yo mu ijuru yose icyo gihe yaragomorowe. Amen. Hanyuma n'imvura imara iminsi 40 igwa mu isi, kandi igwa ku manywa na nijoro. Amen. Kuri uwo munsi Nowa yinjira muri ya nguge na Shemu na Hamu na Cyafeti abana be, ndetse n'umugore we n'abakazana be uko ari batatu. Nuko binjiranamo n'inyamaswa zose nk'uko amoko yazo ari, n'amatungo yose nk'uko amoko yayo ari, n'ibikururuka hasi byose nk'uko amoko yabyo ari, n'ibisiga nk'uko amoko yabyo ari, ndetse n'inyoni zose n'ibifite amababa byose. Amen. Nuko birinjira bisanga Nowa mu nguge. Kandi byari bibiri bibiri mu bifite umubiri byose biri mu mwuka w'ubugingo. Ibyo byinjiye rero byari ikigabo n'ikigore byo mu bifite umubiri byose. Kuko ariko Uwiteka Imana yari yarabimutegetse. Nuko Uwiteka amukingiraniramo. Amen. Hanyuma umwuzure umara mu isi iminsi 40. Nuko amazi aragwira aterura ya nguge, nuko ayishyira hejuru y'isi. Amen. Nuko amazi akwira cyane kandi arushaho kugwira cyane mu isi. Ya nguge ireremba ku mazi. Amen. Amen. Amazi yarushijeho kugwira cyane mu isi, imisozi miremire yose yo munsi y'ijuru ryose irarengerwa. Amen. Nuko amazi agera mu kirere hejuru nka mikono 15, imisozi irarengerwa. Ibifite umubiri byose byigenza ku isi birapfa. Uhereye ku nyoni n'ibisiga n'amatungo n'inyamaswa n'ibikururuka hasi byose ndetse n'abantu bose. Amen. Ibifite umwuka w'ubugingo mu mazuru byose, ibiri ku butaka byose, icyo gihe byarapfuye. Ibifite ubugingo byose biri ku butaka birarimbuka, uhereye ku bantu n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere bitsembwa mu isi. Nowa wenyine arokokana n'ibyo yari kumwe nabyo muri ya nguge. Amen, amen, amen. Gusa amazi yamaze iminsi 150 agikwiriye cyane mu isi. Amen, amen, amen. Niba uri mushya kwicano kandi ukaba ukunda ijambo ry'Imana, ndagusaba gukanda subscribe, like, share ndetse na comment kugira ngo dukomezanye umurongo ku wundi w'ijambo ry'Imana. Ariko niba udakunda ijambo ry'Imana, nta kibazo ugenda utabikoze, naho ubutaha. Amen.